noneho baza Shaddy Boo ninge muntu wa mbere wakoze ikiganiro na Shaddy Boo mubazi nkore ikiganiro bwa mbere n'umuntu witwa umukobwa witwaga ngo Ange Strawberry hari umukobwa witwa ngo Fofo Dancer bose ninge wabazanye mukubazana najya mbazana sabe ndebe kubwanje nza asaba Shaddy Boo yambwiye ati mba Shaddy Boo mukoze ikiganiro rw'amadolari 100 ndamubwira nti oya ndamugwa ku buntu aza gukorere ariko nyuma y'ibyo bihe byose abo bantu bose najyaga mwohereza kandi yabansabye bikarangira nabamagara bamugani wasabye wayayago batashaka kumvugisha tugira tubabanzi ku buryo nagezeho nkajya mbura batumirwa kubera abo nzanye ninjye wazanye ibiganiro bino by'uburaya mubona ku ma YouTube cyane mubona bino by'abakobwa rwa bavuga ngo nkora ibi nkora ibi ninjye wabizanye abantu bose barabizi ndabyo kwicaza abantu sabe afite mbese izira concept niwe wazizanye bwa mbere mu Rwanda mubaze ambwira ngo umugore we ngaramfana mubaze kandi natwe twaje tubabazwa nkanjye YouTube cyano naive yo kubera iboro nk'ibi ibi navuze kuri yago kuri sabe byambayeho njye navuye kuri YouTube kubera sabe n'umuntu witwa Irene DC TV Rwanda meze mutese sama ni fresh question uza meze neza nange akagenda na amahoro oya nje nahinje kuvuga kwera numvaga ari kuvuga ibintu bya yukuntu ngo yagongo yaje kubataka kuri space we na Godfather na kuri live na dumba mana abantu bazi yago nta mutima mubagira habe na muto uko niko kuri bro uko niko kuri friend yewe nabikira ijana ku ijana uko niko kuri yago n'umunsi ajya kuri live ya Godfather ya space baze Godfather twatumaze kugana kuri space yago ni tumira yago icyo gihe turabyemera ko rwose yago bamuye amafaranga arimo wa mugore witwa Isimbi yamuye 500 arimo n'abandi bari bajya mu amafaranga 500 bamuye amatendege n'ibiki ibyo urabitanga noneho ahubwo ikintu cyabayeho Buriane urumva ni inshuti na Jihadi ari utuntu duto nadukeye bahuriyeho gutyo nabo ni inshuti zanjye pe ariko baza kugirira ishyari umuntu witwa yago kuko yakoresheje umuntu witwa Philip Peter mu gitaramo yanga gushyiramo Buriane ari wagomba ku DJ kubera ibibazo Buriane yarafitanye na yago ariko bigitaye byaga bitakatse umuriro nyine bikiri gututumba ariko bitarakumurura yago aravuga ati aho kujya nshyiraho umuntu hariya dufitanye ibibazo reka nshyiraho Philipita yaramubwiye ni se ko Buriane ariwe muri ino minsi ugezweho abantu bose baharaye wamushyizeho ukamushyira kuri afishi arambwira ati oya Philipita niwe muntu nizeye wankora ibintu byanjye neza we nakamenye ko n'uwo Philipita nawe yifitiye ibindi bibazo byiwe akoze amalubumu amaze gukora indirimbo zingahe ziri hiti ntago yabikoreye ibitaramo n'icyo uretse kurumva mu tubari natwo yatumyemo abo bahanzi bakoze kuri izo ndirimbo abatangiye ageze kuri stage aho kujya mukora ibintu byiza atangiye kumuteranya n'aba barundi kuzi ko yago ari watangiye kutuzana umuziki w'abarundi nko kuntu mu wenda ababizi bazi ko yagiye bazana umuziki wa Uganda mu Rwanda yago niwe watangiye kuzana umuziki w'Uburundi mu Rwanda nyuma y'igihe wari warazimye Philipita akoze iki amutanyije na bari abapeti Philipita ateranya yago na bari abapeti se none se niba umuntu yaguhaye ikiraka cyo kumucurangira ku stage yiwe abantu bari mu gitaramo barabizi ne yabaye mu gitaramo byo bita arabizi mani yarahemutse Philipita ubwo ni wari umugabo azicara sa imbabazi yago mani yago sinamuruka kubona ikiganza twakoranye njyewe yambwira ngo nimubwire abantu abona bafite depression mu Rwanda nambwiye ni nawe urayifite wenda yarazi ko nawe umuvuge mwumve icyo kiganza muze kucyumva nawe imubwiye nambwiye ni nawe urayifite nambwiye ni impamvu yifite warababajwe bro kandi natwe twaje tubabazwa nkanjye YouTube cyano naive yo kubera iboro nk'ibi ibi navuze kuri yago kuri sabe byambayeho njyewe navuye kuri YouTube kubera sabe n'umuntu witwa Irene niko navuye kuri YouTube ndavuga nti kandi yago yabamentioninze mu bantu bashatse kumukura kuri YouTube no gushaka kumuhemukira kujya bamwangisha abantu aba bose yago yabavuze bose kuba uko bavuze ke John niyo mpamvu rero abo bose njyewe bose nabatanze gukora ibintu bya YouTube
Sabubwe afite YouTube channel yitwa Rwanda Online yarwanyaga u Rwanda. Yarwanyaga u Rwanda ishyira ibibora bituku Rwanda ese byugo. Rwanda Online baze patcope barabizi twagiye muri Libu nje natanze kirego sabe tujyaho tubabanzi ariko ati nashatse kumufungisha. Afite simbi tarahitinga afite yitwa Rwanda Online ishyiraho ibintu bya prono n'ibintu bivuga nabo igihugu bivuga nabo Rwanda. Wabijyanye no muri Libu birazwi. Birazwi ibyo bintu birahari. Mhm. Aha. Yamaze amasaha menshi ndabizi mwaze biri mu bintu twapfuye abantu bro washatse kumfungisha. Noneho baza Shadibu ninge muntu wa mbere wakoze ikiganiro na Shadibu mubaze. Nkore ikiganiro bwa mbere n'umuntu witwa umukobwa witwaga ngo Ange Strawberry. Hari umukobwa witwa ngo Fofo Dancer. Bose ninge wabazanye. Mukubazana najya mbazana sabe ndebe kubwanje nza asaba Shadibu yambwiye ati mba Shadibu mu kiganiro rw'amadolari 100. Ndamubwira nti oya ndamugwa ku buntu aza gukorere. Ariko nyuma y'ibyo bihe byose abo bantu bose najyaga mwohereza kandi yabansabye bikarangira nabahamagara bamugani wasabye wayayago batashaka kumvugisha tugira tubabanzi ku buryo nagezeho ngajya mbura batumirwa kubera abo nzanye ninjye wazanye ibiganiro bino by'uburaya mubona ku ma YouTube cyane mubona bino by'abakobwa rwa bavuga ngo nkora ibi nkora ibi ninjye wabizanye abantu bose barabizi. Ndo byo kwicaza abantu sabe afite mbese izira concept niyo wazizanye bwa mbere mu Rwanda. Mubaze ambwira ngo umugore we ngaramfana mubaze mu abantu wenda bari kubatse se uyu muntu Kejoni ninde Kejoni uyu ngwi niwe muntu wa mbere wabaye mu social media wa mbere mu Rwanda promoter, ne wazi, promoter wa mbere anda mane ngiye kuvuga ndose mbona biri mu Rwanda bya byababaje ko hani kigano ngoma kujyana n'uzenya na Makena kuri RBA tuvuga ku ino bintu by'amatiko ari muri showbiz. Man, yamaze kuba ibintu biri too much. Abantu bari ibintu cyane na Sabarimo. Kuko Sabe yagiye ahemukira abantu benshi. Man, nje yarampemukiye ni inshuti yanjye pe mubaze yari inshuti yanjye. Ariko yarampemukiye. Man, uje kugufata umwanzuro wati. Njye na mfite YouTube mbere muri de baze 2020. Njyewe ni njye afite YouTube ifite abasubscribers benshi hano mu kino gihugu. Ifite 1,200. Abo basabye afite 30,500. Abo twari duhatanye ndumva byari Kiga Today yari ifite hafi 80,000 njye ndi muri 200. Ariko abo bantu kubera amashyari ngumva twebwe twakoraga ibiganiro nka byacu nk'ibyo ngibyo tukagira abantu views benshi n'iki abo bantu yago yabavuze yabavuze yavuze ukuntu Sabe yagiye akajya atanga amafaranga ku bantu kugira ngo batajya mu kiganiro cye. Ibyo bintu byambayeho cyane kugera ubwo mvuze nti rero ibiboro kugira ngo bizanyicishe reka mbivemo. Mana uzi kuba wizaniye umuntu Shadibu yari umustar ariko nta muntu yari interview ari njye n'ubu ngubu nuko YouTube itakibaho yanjye ariko amafoto y'icyo gihe numva ntiyafite mwabibona kandi njye wamuzanye. Buriyane DJ Buriyane mumubaze ninjye wamwizaniye mumubaze arabibabwira ubwe yabanje gukora ikiganiro n'umutipe w'inshuti twabanaga mu gipangu witwa X Dira wafite boro witwa Hollywood avuye kuri Hollywood ngenda mukoresha mu kumukoresha wasabe wabona ko umuntu yatwika. Buriyane atya kwa basabe nabo batipe bandi ntiyongeye kunyitaba. Tukajya duhurira mu kabari bisanzwe rwose kwa Kintu ari ifite yanjye mugira inama yo gufungura YouTube nkajya mu kwanga mbere ukuntu bikorwa. Buriyane mumubaza akiri umukobwa nyina atarahinduka ameze nyina iyo umuntu amaze gukura arahinduka reka ndi kuvuga ibintu byinshi gutyo. Mana njye aho mbona abatumirwa banjye ndi kuza nako mbona bari kubajyana se njye bakita banyanga ibintu yabo byose. John mbaza nabi. John ifite ikibazo ari njyewe. Yavuze ni ukuri. Ndavuga rero bino bintu aho kugira ngo uzagire amashyamba njye na Mana narogiye muri no showbiz uzabaze yangure sarabizi waze patiko parabizi arumpe twitwa Vidya sarabizi ndarya abavuga cyo cyo babizi barabizi ko narogiye muri no showbiz kwera ibintu nk'ibi by'amashyari ndajya kwivuza mama wa umpeti group yitwa the same bigisenyi murabazi mama umwe witwa Jay Love niwe wamvuye Mana uburozi bwa ino showbiz bizina ndabizi rero
bino bintu yago muri kubigira kubikinya ari urukonda niko bavuga yago mani mumuhe yago akeneye kumuganiriza akeneye kumuganiriza kuruta kumusenya yanasabye imbe yanabwiye bamubabarire nje ukoragiza nje nagize mfata nadye zigiye nshaka kwiyahura bro nshaka gufata umugozi ngo ni imana ikavuga ni bino biboro ndabona nta nyungu mfata amabuye ya radio ndayasya ndayanywa ariko kubw'imana sinagira ikibazo ngira ndakira DJ Bobo yabikubwira ndavuga ni ter man yago niba we yaturitse njumva gihe cyo ntabwo wabasha guturika ngo wature man yago yaratuye aravuga rero mureke kubi man wenda ushaka gukora ikosa mu bintu yagiye Uganda ariko bari kumusa ari ibintu ari kuvuga wenda akaba yarengera kuya n'umujinya ariko akeneye ko muba hafi bro nje nakubwiza ukuri navuye mu rugo muzeha yabizi n'uwo mujye mukabwaza yababwiye ati yavuye mu rugo ataduseze kuhera nyine nje numvaga nasazere bambwiye ngo banjane mu bintu byo gusenga hari mama wakora kuri street yitwa ngo ni Margaret n'umugabo wiwe baransenge bora nta kintu bitanga nyabwo gwari babantu birwa bagisha ya miti bagango bagurisha imiti ngo ivura ngo abarozwe n'ibiki ndabimwambara nta kintu bimarira umwana witwa Jayrave ni Jayrave go muri the same no wambwiye ati mama ukuntu bimeze nabimubwiye avuga ko yakuvura ngwino cyo gihe mve turwa nibwo ari gitangira gutera cyane mu 2012 baramvura na 2013 gutyo ukuntu baramvura nyuma nanone mbona bitangiye kugaruka ndavuga ndireba abantu reka mbagendere ku ruhande ngabanye kujya muri show business yarumva n'abantu bavuga ngo ke byo kutakigaragara cyane wenda we no brain tuyatubona na niki nabandi bamwe tuyatura mu bintu ariko nge navuze reka mbigendere ku ruhande biri mu burozi bino bintu yago murabyibuka ko yagiye igisenyi ajya kwihisha ari kwivuza abantu ngo nibyo ari kwikora rero nitukomeza ibi bintu ararwaye araremba yararembye hafi gupfa yararembye gupfa rero nimukomeza mugakinisha bino bintu abantu barabashiraho niyo mpamvu nanjye nabwira ni leta ikeneye kugaruka muri bino bintu ikavuga igashyiraho itegeko rihana ibintu nyine sinzi ukuntu baryiga Evode njye numva ko ari umunyamategeko akeneye kwicara n'abantu muri showbiz akamenya ibibazo birimo akatwigira itegeko rijyanye n'ibyo bibazo naho rwose man ino showbiz irimo ubugome abantu bashaka kwica bagenzi babo hano njye nicaraga mu kabari nkajyamo uwo muntu nago namuvuga na wari yizi nkamubona mu maso yanjye kandi ntawe uhari abaze wa umustari nafashaga nafashaga man ibi si ibintu ndi kuhahimbira patwe parabizi witwa Vija Sarabizi wo mu petit dessem ni umuhanzi urimba muri dessem bamwita Jayrave na warabizi mama we niwe wamvuraga man komeza kunavuga ibyo bibazo byibona ari kukubwiza ukuri kuvuga ati njye nabibwiwe na runaka mbere y'uko ibyo bintu bimbaho uwo muntu wabimubwiye umva babipanze ahari urumva yataza kubimubwira yagwa yari kuba yaducitse yapfuye muri make apana kuducika kugenda yari kuba yapfuye yari none arimo aravuga none ari kuvuga byabaye ikibazo bro none biri kuba ikibazo kumbabaza nje ziri kumbabaza umutipe ari kuba nararuzwe bazanye abakobwa bangaye ngo nabateye inda amurayikinzi ngo narafumaze none ibyo bora muvuga njye wo mu baby yaraje mu boxi wanje bro arahara arabyuka yiba boxa ndayishaka ndayibura yakuze ngo batumye umwana umusatsi boxa niba ari isengeri yanwaye boxa ndayishaka ndayibura ndayibura cyakoze gushakisha nyuma ndamuhamagara ambwira umuntu ambwira ati nutajya kuri runaka ntuzakira no brena nakubwiye ngo bari abatipe tekereze ko nta n'umwe ufite umutima wo gusaba imbabazi kubimubwira ngo se abantu bandiga n'abagome ngo saba imbabazi ahubwo wamubwira ati kora iki ariko ntabwo n'abagome n'abagome yavuze ati musaba imbabazi abenshi ni inshuti zanjye pe ariko n'abagome bakora ibintu bucece bihishe no kandi ka team ikomeye cyane nka team ikomeye cyane ngo bakoze agatsiko man bagomba ubundi nkari bigomba gufata nka telefone zabo ikareba undi abantu bantu bacata iki bazabibona bazabibona muhu man nge tayacu ndayizi ejo bigomba gufata bigomba gufata telefone zabo bantu ba Buriane ba Jihadi abo ba Eminyawe abo bande nyine bari abatipe yaguye amesho ninze ntabwo amesho ninga umuntu wadutanye beef none areba abo bantu bacata iki akugakundi kabo gacata iki
kandi niba birwa bagaruka mu bibazo rega nabandi eminyawe ashobora kudakoresha telefoni ye agakoresha umukozi we cyangwa yabura umuntu wiwe ari kugambana barebe bafata izo telefoni z'abantu bo mu cyo gipangu cyose bazifate bamenye bano bantu bacata iki bavuga kuri runaka nyine gejo kuko bashakura ngo bashatse basanga telefone ya runaka nta kintu kirimo ariko se urumva warenze ku buryo ajya kuvuga ibintu by'ubugoryi akoresha telefoni ye ahubwo akoresha iy'umuturanyi cyangwa se inshutiye hafi aho nayo bazisake bazirebe ariko ngejo narabivuga ndavuga ni inzego za leta zitandukanyeho njyewe yago ibi bintu bibaye kuri yago byose byabaye gatureba ahubwo baramufashe yago ni intwaro umuntu wahamwe baramuminimize bro nje baranjugunye buriya nje baranjugunye ndavuga ni bino bintu man man none se Brenda nago ndi kwashya ntaga iki mama wa Jay Love mpeto mu the same w'igisenyi namaze y'ukwezi ncumbitse mu nzu iwe naravuye iwanje ari wumvura kejo reka mubaze ikibazo ngaho reba kuntu izo gahunda ukuntu abantu bakora gutyo ibaze namba nayo wowe ni umuntu wenda ufatika ukomeye ushobora no kuba afite n'ahantu yajya ibaze nk'ibintu biri gukorerwa nka Niyo Bosco we yabyuka te utabona utazi ibyarimo Niyo Bosco ntarangiye ahubwo rimwe azabyuka asange ntari no kugenda noneho Niyo Bosco mujya mwibuka kandi baramuminimize akiva kwa Irene mbere y'umunsi umwe ibintu byabayeho yanditse iretre ndende narabivuze abatipe banera amabuye ngo ntabwo umuzi njye Niyo Bosco ubwanjye namubwiye ibyo bintu mbere y'uko bimubaho kuko nabyumvaga mu kabari arambwiye ati bro nzakubwira uko bimeze ko nta kintu Niyo Bosco yampisha arambwiye ati nzakubwira uko bimeze ariko mana abo baniga mu cyo nabo ni abagome ni gute umuntu afata nka Niyo Bosco man aho kugira ngo avuge ati uyu mutipe ntabona ni njye wamurwanira ishyaka aho kugira ngo musenye reka muzamure Niyo Bosco asubire kuri revu ya danje ahubwo uwo akarwana no kuvuga ngo Niyo Bosco amujugunye hasi ntihagire n'undi umufata bro listen abona n'abashaka kumufata bakavuga ngo wacahe aha urumva nka Claude uyu manager wa Bwiza we yaje avuga ati ntabwo natumye umutipe azimu akora ibishoboka byose ariko urumva none na Claude ubwe nibwo akijya muri ibi bibaho bya management none nibwo ari kubona ati umukobwa nawe bamufungira nawe yibeshye Claude nawe yatarangiye bamufungira kabisa urumva nawe n'umwana ukijyamo mwese muramuzi wenda n'umwana utaragize imyaka 30 ariko uri mu kazi niwe uri gufasha Bwiza none najya gufasha Niyo Bosco baratangiye avuga ati byamucanze kandi murabizi ko izo cyatu mwazibonye mubona Bwiza agiye guhita azima mutangiye guhimba inkuru no gutangiye guhimbira inkoro Claude inkuru ngo azi gore kandi WC Melody niko kazanye ibyo boro indirimbo Boss Melody murayizi sinzi ntabwo irasohoka ari riba bati ngo nta sinzi uko kunavuga ngo ntacyo nikanga n'iki ntacyo ninya ngo nako zigore kusador nyure iyo ndirimbo ntirasohoka yayumushe nore yarayitwisha iyo ndirimbo irahari irahari urumva nuko giwaba yazanye iyo aza cyo gihuha abantu batavuga ati wa manager se nawe asampanya umuhanzi wiwe aha urumva ko ratangiye akiki intege zo gushora muri Bwiza mana kavuka bugome buri hari umutima mubi muri no showbiz babari umbwire nawe mana abantu babonye indirimbo yitwa ngo ogera batajya kwabona ya Bruce Melody iri ndirimbo ya Dani Vumbi mana Claude twari kumwe Uganda babizi barabizi yamwishyuye miliyoni 1,500,000 ayiha Dani Vumbi twavanye mu nyabugogo tujyana Uganda dusanga Bwiza na Claude bari muri studio kwa Paraso bari kwandika indirimbo Dani Vumbi Claude amwishyura miliyoni 1,500,000 kujya mu iriya ndirimbo yitwa Ogera yo kwamaza muzehe yararangiye Dani Vumbi yaragiye kwisohora yanashwaye n'umugore we Mama Jay baranabishwaniye barabishwaniye cyane ahubwo batanu batajya ngo ni ibintu byoroshye cyane arayamuha Claude ageze inaha babazwa no kumva ko indirimbo abantu bose bavuga ngo ni ya Bruce Melody nawe yanditse kandi Bruce yagiyemo nyuma ko indirimbo yari yararangiye nge mfite na version y'iriya ndirimbo irimo Bwiza gusa aha hari irimo Dani gusa n'irimo Bwiza gusa noneho iya Dani iza kuya Bwiza iza kongerajyamo Bruce Melody n'abantu barangije tunaye n'abantu babi ikintu cyananunguye
nuko nabantu banditse irandirimbo batize babashyiraho aho yatangiriye bashizeho abantu muri wana. Oya Danwe naga wabishaka ko we wamwishyuye. Danwa mwishyuye naga washaka kumufunga. None se niwe wayanze. Dani Vumbi yari indirimbo ye yarangije yagiye no gusohora. Mana abantu niwajya bumva ari nacyo kintu cyatumye Mico ashwana na Kikas nyine Kikas yongiye nafata ingivana jinga bwiza nafashaga hey, Mico na Dani muri bwo bajya ko indirimbo yitwa ngo Samoya yari indirimbo ya Mico the best hari rangiye nayari ihari rangiye Mico yaje gushwana no mugabo witwa Dr. Kintu wo muri Kikas amubwira ati ko tufata indirimbo nk'iyi yarangiye ukayitanga yari giye kudukorera hit Mico abwira ati bro bampaye miliyoni kana ndi umukere muri no misi reka nzatiba ko n'indirimbo kandi abizi ko muri bikunde nibwo yahise akora igare yaraye amajwi atarengane muri studio ataryama akora indirimbo yitwa igare ariko Bruce Melody iyo atangiye kugira ngo ashime nawe agatangira kujya yishyura mugana wa Petit ngo wasebye umuntu nka The Ben ngo wasebye umuntu nka mana ni ikibazo hariya kuza nabafata ku mavuta ukajya kuzana ufata ko ndamwe mu musenari batotoringa abandi bahanzi binjira mu miryango y'abandi bana aha bero naho ngaho umuntu asaza ajya gusangira n'umuntu ajya avuga ati eh urunaka mu muntu ngira tandoga usanga umuntu wafataga nk'inshuti mutangiye kujya mutinya no guhera ubwo ngiye nange ndaje nigendere none se ko ubona abantu bintu babigize kumarana no ariko no Brenda uribuka yago ajya kureba T Brown muri Prison Man uribuka iriya interview ko yakoze kuba aha urabyibuka uribuka umuntu witwa Sabe agambane umuntu witwa Ndimbati yago sa kwese kiganiro Ndimbati muri gereza Ndimbati ya mufunguza hari umwana witwa Pundi Ndimbati Sabe yamwatse miliyoni 5 aha I'm going to go to the house. Kigomba guturika kandi nawe ni umuntu ugomba kugituritsa ni twebwe dukora ibishoboka byose kino kiromba kiri umuziki tugituritse ako gakundi niba hari mushuti wanjye witwa Raki aragenda akajya kwa karomba nyine kwa coach Gaeli ariwe Bruce Melody agenda ajyayo hari uwo witwa Fata Mavuta hari uwo andi witwa Rugaju Rigani hari bande bafata Mavuta hari wawundi witwa ngo Irene abo bose bari kwa coach Gaeli iyo bagezeyo nitwa tudorari ijana ha buri muntu yagiye gutaba amaze kugwa byeri akamuha amadorari ijana uwo muntu icyo akore yatashye nta wundi muntu avuga ajya guhagira kuri The Ben akamubogeraho banyarwanda umuhanzi witwa The Ben yaraguwe umuhanzi witwa The Ben bano babonye yago kuko yago yavugiraga The Ben bahita bamwataka batangira kuvuga ngo tugomba gusenya izina yago batatu umuryango we bagenda bakoresha interview papa we bajya kuri papa we ariko warebye ibyo bari kuvuga ibintu bari kuvuga ngo ntabyara ngo yakoze ku ishyanga ngo kubera ngo uriya mugore ngaho nyumvira bano bantu umuntu w'umugabo w'umuhanzi akavuga ngo umuhanzi bugeze ngo ndamukubita akanyafukunda ngahe bari umuntu muzima man ngo muyoboke Alex ngo uzamukubita akanyafu ukunda uzi respect muyoboke agomba guhabwa mwino showbiz umuntu witwa David bayingana mu respect agomba guhabwa umuntu barabizi ariko bishyizejuru mana babire bamwe hano ngaho babaye ibintu by'ibitangaza bagenga imiziki itera imbere bagenga batera imbere mu mashow mu ma YouTube bagenga imbere abatipe man abatwibuka neza wenda twebwe bibuka ko man nka Dr. Claude yabwo buhamya King James yabwo buhamya Norris yabwo buhamya mu bakera ndarafiki ubwe twebwe twakoraga ibintu na internet ibaho tugomba gukora ibintu ari ushyira amafaranga yawe nka Dream Boys bababwire nk'indirimbo yitwa mpamiriza ukuri bakoranye na Jay Polly babaza ati cyangwa mpamagaye Mariva John hari amafaranga atanze kuri ino ndirimbo kugira ngo video ikorwe ese kugira ngo isoko hari ikintu John yatanzeho mubabaze
twebwe twabikoraga tudakeneye amafaranga y'ibyo bintu, tuvuga ngo ibintu dukora bikundwe bigere kure. Kucyo gihe umva ngiye nari nyuri umunyeshuri narabaninga, nava ku ishuri nkajya kubaninga. Ariko umuduke nabonye nkavuga nti ntubyazemo umusaruro. Kejo. Yo. Reka tugushimire warabikoze. Sibyo? Yego. Hello my people. Narindi hanga ndi muri anda kava muratunguye muraho ariko. Meze bit. Oya Godfather, we tuyobya gatoya hano turi kuvuga ibintu byakorewe abantu. My friend, no Brenda, none se ariko bitebya. None se nge ubaze hafi saha hano cecetse ndavuga. Abantu batwite umuziki abantu bitwa kwa. Wanyumishe se wabanje ukanyumva bro. Bete batayikuri. Sibyo. Aba. Yego bro. Yego. Yo Nessa, wamnyitize mike yawe gato ya Nessa. Thank you. Kejon. Yo. Warutuviriye inyuma iyo hirya imva n'imvano n'intangiro y'ibyo bintu. Sibyo? Yego. Nimikorere n'ahantu mwavuye mu baninga, sibyo? Yego. Ibyo ngibyo nta muntu urengeje imyaka 28 utabizi. Aha. Uri mu rusaku bro. Sinzi niba ari wowe cyangwa niba ari Shema. Ntabwo ari njyewe. Okay, ni wowe uri mu rusaku. My question is, cyangwa niba ntagiye kure. Iyo utegereje ibyo bihe. Nurwo rugendo mwakoraga mudafite muda uvuga ko nta nyungu mwashakaga yari inyota y'umuziki no kuyisupportinga. Aha. Utekereza ko uyu munsi biterwa n'iki aho habonetse umugati? Aha. Aya masaha abantu bakabacurana bufuni na buhoro. Ese gere haru uretse gato kamaze nangize ikibazo cyanjye. Muri iriya myaka tujye gukoresha amafurashe n'amasete n'amamemori kadi. Aha. Hari urukundo n'ubufatanye kuko nta mafaranga yarimo. Uyu munsi akaba harajemo umugati akaba ariwo bari gupfa bikageraho bose ahubwo aho kugira ngo bawusaranganye bakarangira bawushize mu itaka ntibawurye. Ndabikubwiye. Uze kusobanurira umbwire impamvu icyo gihe hari ubumwe uyu munsi bikaba ari intare n'impyisi. Aha. Urumva kumbwiye icyo gihe rero arabyo ndikubwira. Nari mbaza kubikubwira nti icyo gihe twe twabikoraga man wakore nk'indirimbo ukumva biragushimisha ko iri butambuke Dadidi Maximal wikine, umuntu witwa MC Manda ari wikine, umuntu witwa bari bapiti bakiye nayikina biraba bihagije. Rero twebwe tukabikora tuvuga tuti ibyo bintu tukoze twe turabikoze mu rugo bumve ko ibintu twakoze ntabwo turi basagihobe ku icyo gihe abantu bose batanga ngo sagihobe ko twe twabyirutse babwa za sagihobe. Twebwe dutangiye kurwana iyo ntambara sagihobe iravaho gute? Turabona ukuntu byibuza umuntu wo mu rugo nawe yishimira umuziki wawe man. Ubu ngubu rero amafaranga yajemo aho kugira ngo abantu batangire baha agaciro ibyo bari gukora. Umuntu ari gushaka gusenya umuntu kugira ngo abone amafaranga. Njyewe mfata ifoto y'umuntu nyishushanye uko nshaka mvuge ngo runaka yafunzwe abitabaye, bafata umutwe w'umuntu w'umwicanyi bafate bamuvaneho bashyireho uwawe, bamara kuvana bagashyireho uwawe ashyire kuri Facebook cyangwa kuri YouTube agiye timeline avuga ngo reba runaka iyi niyo foto ngo baramufunze kugira ngo ukandeho we yinjize wowe uri kubabara ushire wumva bro man. Aboneka twagiye no bre uranyumva ihangane kejo no brena uranyumva ndakumva reka noneho kugira ngo nashaka guha ijambo Nessa nari muzamuye ari kintu ashaka kutubwira gato ko kejo nari amaze iminsi ari kutubwira. Nessa urahari? Ngo ndahari ndabumva byatari wadukurikiye ikiganiro cyose ukuntu kimeze kenda keka yuko turi kuvuga kuri industry yo mu Rwanda uyibamo buri munsi. Nyibamo nyimazemo igihe kinini. Ni ibiki unenga mu byo twagiye tuvuga ukuyemo byinshi wowe? Ni ibiki unenga ubona bitagakwiye kuba bibaho muri iki gihe? Njyewe ikintu rero navuga muri show busy ibyo bintu bavuga byo gushaka kwicana kurogana birahari birenze ukwemera birenze nuko mwe muri kubitekereza ku buryo njyewe mbona muri no kuvuga kubibazo mba mbona mumeze nk'abantu muri korosaho byahatari hamwe ujya kubona ukabona mani warahunze tu nk'ubu nkanjye mbayeho mu buhungiro bro sinkubeshye ibaza nuko turi ba bantu niba uvuga ukuri muzajya mutega indirimbo. Hari umuntu waje hano aravuga ngo mujye mutega indirimbo amatwi
indirimbo zacu za buri munsi tubivugamo tukabivugamo ibazaho dukora indirimbo 300 bro hakaba nta muntu numwe watuvuga neza ngavuga ataba abantu bafite indirimbo aba bantu barakora nge maze muri showbiz imyaka 13 bivuze ngo rero ibi bintu birahari byahatari twabinyuzemo bashaka kutwica nkungisha umwana wanje ngeraho mfata umwanzuro mpunga no mu rugo barahinjiriye iyi industry yose ubona hafi ya bose bajya mu rugi wacu kwa mama wanje uri kumva bro bire byahatari ndahunga ndavuga sasa no niba no mu rugo barahinjiriye naho reka mpahunge sinzongere kuhajya cyane kuko barahamenye nuko uvuga ngo ni ba bantu barakoresha bagatanga amafaranga bakavuga ati uyu muntu nago tumushaka mujye mutega indirimbo zacu za buri munsi amatwi impamvu mwumva bavuga ngo turirimba ibintu ngo bikabije nuko tuvuga mu kuri tukagenda tukanononsora kugeza aho ngiyewe uwo ngo Emirene yanyibwiriye ndi kumwe na Niyo Bosco yanumiye arambwira ngo nge bazanyica mukumva arambwira ngo we bazakwica ngo kuri ngugira ngo uzazira ibintu byinshi nane nasohoye indirimbo yanjye yitwa New World mvuye kwa Raki kuri RBA arambwira ngo uzi ngo we ntabwo ngo we bazakwica uri kumva bro ibintu byinshi hamwe ushaka umuryango mani bakagutega ibintu ku buryo no kubyari wawe bari ibazo nakubwira ibintu hano byinshi bro byinshi ngero muri no kuvuga ibintu hano mbona muri korosa aho byahatari nkumva navuga ibintu byinshi ngaturika bro ngaturika no uri nesa tubwire nesa tubwire mani uri kumva bagafa ngiye nafasha amafaranga yanjye ari umuntu wayampaye icyo gihe narindi kumwe na Tino umuntu arambwira ati nesa ndagukunda ndashaka kutoranya mu ndirimbo zawe ugafata indirimbo ukayijyana kuri Kiss FM amafaranga bazagusaba yose nzayishyura mpamagara uwitwa Ahmed arambwira ati rero watanga amafaranga 100,000 kugira ngo uzane tugukorere promotion amafaranga 100,000 ndayafatanya aha Ahmed arambwira ati saa 12 turaba turi gukina boro yawe nane nabahaye indirimbo yanjye yitwa nk'igicu ndangije ayo mafaranga ndayamuhereza akajya mbwira ngo mani ngo saa 12 turagukina saa 12 zagera nkamubwira nti wapi nago ndi kwiyumva ageraho ngaho arampamagara ari mu gitondo mfite ubukene bwa danje arambwira ngo nesa mani reka ngusubize amafaranga yawe ndabizi n'ubundi uzakora uzagera kure reka ngusubize amafaranga yawe byanze bikunze harana ibintu byawe bizagera wowe uzakomeza wasoringe ati hari umuntu waje hano arambwira ngo situzigere mu buzima tugukina twirukanwe ku mateleviziyo amateleviziyo ntagashobora gukina indirimbo zacu bro ngo tuvugishe ukuri ngo tubitse amabanga muza amabanga tubitse hano ku buryo ugenda wihisha bro ukabaho wihisha ibyo bintu byose yagwa vuga nta na kimwe abeshya ni ibintu mwa muri kwivugisha ngo ibibazo ngo bafitanye ngo ni ibibazo ngo biri hano ku social media naga ari ibibazo biri ku social media uri kubyumva ni ibintu biri naga yarabayeho turakumva nese ni ibintu biri byabayeho uri kumva hahandi umuntu agutega uburoza akabuza na home ukajya ujya kubona ukabona nijoro amapusi wawe mu rugara araboro ukabona mana bafite mwebwe nubwo ari n'uburozi bwo kugukira mu buryo bafite n'imyuka mibi bro uri kumva hamwe ufata umwanzuro abantu baherutse kuvuga ngo ese nesa ko yasohoye ngo gospel mani nafashe umwanzuro ndavuga nuzi ngiye kujya nubwo nkora uyu muziki abantu bamfata uko babishaka ngiye kujya nkora ino music ariko nsenga kuko anytime nava mu buzima ngiye nararwaye nkajya njya mu bitaro nkajya mu maserumu nkajya njya ku mashuti yanjye ngiye nakoranye na Sinta dukorana imyaka igeze muri 3 ankorera ama video meza sintagera aho ngaho dufite shoot yanjye arambwira ngo shanesa ngo reka nkubwire ngo kugukorera birimo risque tu ansubiza amafaranga ndi kuri shoot nashoye ndataha icyo gihe nabaga muri chambrette mfata abakobwa bose barahari bari baje kunyakitingira muri video ndabafata bose mbazana muri ya chambrette ndabwira ati rero ngewe ndaryama mu ntebe dore saa 8 zangereyeho dore banyiciye shoot kandi sinabo hereza inyamirambi zisaha mumbabarire murari hano mu gitondo ndabyuka mbategera bro hano ari mu bugome ku buryo iki kibazo nta nubwo ari ikibazo gikwiye kuzamo abantu basanzwe iki kibazo ni ikibazo perezida akwiye kuzamo muri kubyumva neza nge nageza aho njya kuri 3D
nkora ikiganiro ndangije mbivugaho ndi kubakatira mbabwiranire kamukiri kuri kose hanze ikiganiro baye minyawe banga kugisohora icyo kiganiro ndagifite nana kibahereza aho nyumvira kwizera barangije baravuga ngo kwa kongo navuze kuri kwinshi ngo ikiganiro ntago bazagisohora uri kumva ahubwo none ikiganiro najya njaho ngasanga baragifashe baragihererekanya bo kugiti cyabo ugasanga kimaze n'abantu 20 ariko abo bantu 20 ukibaza bari bo kiri prive bro baragihiding be uri kumunageze naho mbi postinga kuri social media zanje urumva mbaho mvuga ngo nago nzavuga ejo bundi yagwa vuze ndamwandikira ndamgani yago ukubisa haryana ariko nago urakubita neza aho dushaka kumva urumva hano harimo ubugome bwinshi harimo kwicana harimo kurogana mwiyaba mwaye muzi ko bicariye ku bintu byinshi ku buryo n'abantu bose twagiye tubura muri iyi industry baba ari inyuma bro no izo tariki zabo 17 za buri munsi zipfaho umuntu hano muri icaye mu ndirimbo tubiririmba buri munsi man buri munsi mu ndirimbo zacu biba birimo bro uri kumva tubaho duhunga wajye ubiririmba abantu bakakwataka wajye ubiririmba bakajya hari abagahererekanya ku buryo bashobora no noneho nkubwire niba abantu bashobora kugutumira bakakubwira ngo mufi ufite show nk'icyangugu tageta ari ukugukoresha accident bakakwica bro ngo barebe yuko wazamira ukuri uri kumva bafite ibintu byinshi bicariyeho uri kumva kuge uje wicara wumva indirimbo za new generation buri munsi baravuga ati buri mwaka hazajya hagenda iniga mujye mutega amatwi imana kumva nicyo bonyizi birata uri kumva mvuga nuko hari mukuri niyo mpamvu mubona babyanze nge nago ndi new generation maze imyaka myinshi muri uyu muziki nabaye muri lebo ya Oda Paccy nabayeho nkora umuziki wanjye ngeraho mvuga ati ngiye kwinjira muri hip hop kugonje nandi kuri muri industry kandi nari umuririmbyi bro uri kumva wallahi sha nesa nago bagiye bagutega bagabo abagabo manezu umva mbabwire njyewe mbana na beat kira nago nabihisha uri kumva banteze umugabo ampa amafaranga ngo arashaka kunkurana kanjyana umugabo akajya ambwira ngo muhutu video twanjye nambaye ubusa uri kumva agasanga njye ngikenge urumva mani ukoze ibintu urumva ibaza ahantu nahungishije umwana wanjye muzabaze muri industry mubaze ngo muza ahantu nesaba uyu munsi mba ndi Musanze ejo mba ndi Gisenyi ejo mba ndi Kacyiru nago nabwira umuntu ngo mba hangaha oya urumva mani umva nk'ibyo bintu nijemo uri kwibaza icyo kintu ejo bundi simbo ya campaign mwigeze mumbona muri campaign ntibatwayemo abantu bose kuki mukucya ko kantu mutagatekerezaho ngo muvuge ate se kuki hari abantu tutabona uwo yago mwigeze mumubona muri campaign kandi yari kandi bari kuvuga ko ibintu byamye ibimoji bano banigaba no niyo Bosco so niyo Bosco bunanwa ibimoji nicyari mana ariko muzi ibaze ko ino space kuvigiye mwatangiriye nakomeje kujya mbwira bitwe nk'amgani mani baba bari korosaho bene babena no kutwica niyo tubivuze ubu se na Dorimbogo yazizikira egora abantu bamaze gukora industry cha phone giye kunzimana
ubwo mwebwe muzi abantu bamaze gupfa muri industry benshi bonye kunzimana ariko ibintu ndese avuga n'umuntu ndikuba bisa n'ibyo navuze mane ino bore irimo bugome irimo bugome nimukabona abaniga bazakuzeta wa mutiko muzaza mubona za kwita chefs mane abaniga n'abagome aho inama nabagira no gusangira n'umuntu ndiga mu business n'ugasigikira ho cyawe hasi n'ugasigikira cyawe hasi byumve ngashwa ko ibyo byanyu zoga turazireka nibyo bimogi bavuga bamwe twarabinywa gasina ababesha turabireka kugira batazadushyirisha muri gereza uri kumva kubera ko tuzi kisaha ni saha baba bashaka ibyagufungisha baba bashaka kuguteza so uri kumva hano muri industry amaze gupfa abantu benshi kuburyo mwebwe twicaye tukababwira ukuri kuri deeply nago mwebwe mwabwiye kandi none cyo nuko abo bantu babikora nibo muhereza intebe nibo mwahaye intebe bazikayeho abandi ngo babatega n'amadrugs aho abandi babatega amadrugs hano harimo ibintu byinshi nibazajya bavuga ngo abantu banywa ibiyobyabwenge mwebwe nyine nk'abanyarwanda muzajya mwicara mu byumve gutyo babibahaye ariko akenshi ntago ariko kuri nimubona begeze umuntu inyuma cyane mujye mumenya ko hari impamvu ikibazo kiba gihari ababitse amabanga baba baramukoreye ibyo bintu bakamunanirwa urumva si ibintu byinshi ese mureke mbabaza akabazo k'amatsiko ukuntu umuziki wacu wari umeze umwaka ushize ni kumeze ubu ngubu ndakarekarekarekarekarekareka ahubwo se wabuze aha uri kujya cyangwa uri kujya hejuru uvuye hasi ku rwego rwo hejuru ku buryo bahaye intebe abantu ndetse n'ibandi buretse gatuma umuziki utarimo andi umuntu utarimo Medi utarimo The Ben utarimo ego mbabwira icyabandi cyo baretse umuziki pisi joro ari he abo baremeye bamwe baranabatekera bakagenda kugira ngo bavemo oya wewe umva ahubwo neza hari abandi bana bakoraga mu itsinda ryitwa Gascalcination kera abo bana bakubwira ko batazi ibyababaye niba munabakunda nimwigire ku macane yabo mubasure mani hano umva aha nta n'umuntu dutegereje kuzadufasha uri kumva mani njye birambabaza iyo ndi kubona muhereza aba bantu intebe mubavuga neza mubasingiza mba numva navuza nk'induru njye nagezeho nandikira emi 3D emi nyawe ndamwandikira kugira ngo emi ibi bintu bizarangira mbibwiye perezida Paul Kagame izina ry'Imana njye mubonye nabimubwira nubwo mwakomeza kujya mubyicarira nzabivuga oya nesa nukuri hari igihe umuntu aba akeneye kuvuga ibintu ngo bijye hanze bayibaze nk'ubwo buzima njye baradushima mubaze minisita ko ntaririye mu maso ye ngaturika nkarira ndamubwira ni mbabarira muzadukorere ingando zo kubanza mukatwigisha icyo umuntu ari cyo kuko ntago turakimenya uri kumva ndi umuntu wo guhaguruka nkagenda nkajya muri ministeri kurira abahanzi n'abanyamakuru bose bo mu rwanda bose babafate bashyire mu modoka bajyane babamarane nabye minisita ndamubwira ni njye ikintu nagusaba ntago nagusaba ngo mumfashe mu muziki wanjye nimudufate mutujyane mu ngando cyako z'ingando zo tumara iminsi cyangwa bafata umwanzuro bavuge nk'uko covid yaje bavuga ati dufunze uyu muziki ibintu bitangire gushyashya ntabwo ngo yagonga arabeshya ubu ntimwumvise ibintu yago yanyuzemo yago ntagabeshya ntabwo n'abandi baje nabo baragiye barishyikira urumva ntabwo bashaka kuvuga nyine barabavuga bakishyikira ariko nabo ntibazi bavuge ibintu birangire neza sibyo sha ibara biri too much man nukuri ibintu biri too much ibintu biri too much abantu bazi wowe godfather vayo hano ko wakoze advocacy ibi byose ko utakoze advocacy y'ibi ngibi naza tubwire ubundi wari uri he kari wowe muntu ukora advocacy umva nkubwire ikintu kimwe ugomba kumenya urimo kunyumva
kuva ejo bundi ivuga mu kubona koze advocacy urimo kunyumva uyu munsi ntabwo ingaruka zabyo ubibona ntabwo na raising my voice kwamagana ibintu abantu binjira uyu munsi zivuga ko ninjira mu miryango y'abantu se ntabwo narizinze ntabwo ndakubaza si narizinzwe ijwi ryamagana abantu binjiraga mu miryango ikibazo cya The Ben sinjye wakizanye hano hanze cyararangiye se buretse gato ego ko kigikomeje buretse gato ndeka uvuge ntabwo ngiyewe ndi mu bantu bamaganye ibyakorerwaga Medi ikibazo cya cy'uyu mugabo uyu w'ibyo uri kuvuga none abantu uretse gato kumva none gutyo uretse gato none ko yagowe amugize umusazi ukawumva ikibazo cye kiri serie what did you plan to do genda gakeya uretse gato aha wone shema mute your mic bangire nani no brena ndi kukubaza wibagiwe fata ku mavuta atwitinga agenda kuri platform za ambira ngo gutifata ngo I'm coming for you urabyiruka urabyiruka ntiyabyanditse ndifite ama screenshot so rero kuri kibazo cya yago urabizi ko navuze ko ntazongera kukivugaho kandi impamvu urayizi tuzabivugaho twe turahari ntacyo ibyo nta kibazo abana benshi bararenganye mu kazi nkubwire no brena urimo kumva iki kibazo ntekereza ko aho cyageze inzego zishobora kugishyira amaboko yazo kandi zikakirangiza bro ikibazo cyamaze kurenga showbiz nako iki kibazo cyamaze kurenga showbiz ngo yabera cyari showbiz kuko ntabwo byarangiye ibintu bisa nesa ntabwo nesa sandaye nesa urumva ukuntu avuze ibi bintu wari ubizi ariko nabikekaga nafite za ko ibintu byabayeho nabikekaga naburaga umuntu ukomfirima nesa bite ni sanda ko mbere nibyo nashaka kubaza kuri cyo ariko kumaze kugira ku muziki uzi ko mu minsi yabagaho abanyamakuru bitu cyangwa zikaraza hari ikintu bitaga giti gusa nko miteze gatoya kuko hafite amayikoro ahita gufungura twagiraga ikintu bitaga giti nibyo nashaka kubaza na kejo reka nyikubaze twagiraga ibyitwaga giti giti nibyo wakomojeho gatoya abantu bari muri industry barabizi bazi giti icyo bisobanuye nesa igihe cya giti n'igihe cy'uyu munsi aho hajemo uru rwango wakomeje kuvuga bari abantu nesa igihe cya giti ubu ngubu uravuga ko byamaze kurenga igihe cya giti kugeza aho abantu bashobora kwamburana abandi ubuzima niba numvise neza ni giti yakuze irenga kuba ya giti twari tuzi bigera aho umuntu ashobora kwifuza kwambura undi ubuzima please mbabari rumfashe hanyuma umbwire ingaruka gatfada wikigira nkaho baretse gato gatfada please ako gatfada wabaye ute umwana amaze kuvuga ibintu byose hano ku rumeza none muri amamaza ngo ni giti se wigize uyumvanye hari ikintu utari kumva ahantu yaraye yimuka ntabwo ibyo nabyo hari ikintu utari kumva iki utari ahubwo ni wowe utari kumva ibintu byose ntabwo amaze kubivuga amaze kuvuga amajoro yabyaye kubyara ari ibibazo ntabwo ibyo bintu wabyumvishe ubu we ntabwo uri umuntu mukuru giti wizana amafaranga ibyo byararenze hari ikintu utari kumva bro hari ikintu utari kumva gise tutari ntari kumva wamaje se kumva we ko yanyumvishe wakwihanganye gato nesa ibyo ndi kuvuga ushobora kuri kubyumva rata ibyo ndi kuvuga urabona iyo amasaha nujya kureba abantu bari muri izi nkundura ni abenshi abangaba bita abanyamakuru bakoresha za YouTube bageze kaba nini bakica bagakiza reka bivuge gutyo impamvu nsubiye inyuma kuko nesa amaze igihe kirekire muri iyi industry igihe cya giti umuntu yarazaga bakamushinja giti bikarangira indirimbo ze ntizikinwe kuko atabonye gutanga giti ariko ntabwo byakageze ko aho umuntu yishyura n'amafaranga ye nkuko nesa bivuze ko yishyura ibihumbi ijana bye ariko umunyamakuru akayamusubiza
nje numiwe kumva ko umuntu ageraho azana urwango ku buryo n'amafaranga akavuga ati ngo nufata amafaranga yarako tuzigira tukira ibihangano byawe byari byamaze kurenga gukasa ibihangano ahubwo harimo urwango rukabije ndetse sinzi niba wanyumvishe sister ubwo wansubiza ntekereza ko banyumvishe neza twanyumvishe no kuvuga ngo nta n'ikibazo noneho cy'amafaranga kikiri muri showbiz mbabwiza ukuri abo banyamakuru nabo mwumva na gatiko kari muri ka gatiko bari kuvuga nabo barakoreshwa uri kumva n'abantu ngiye wiyo mbibonye nkabona neza na bafite ahantu bajya gukura ibyo bintu uri kumva aho hantu bajya gukura ibyo bintu nibo babategeka bo kwica nabo gukiza utemera kwinjira muri abo ngabo niwe wo kwicwa what cyangwa ugakorana nabo igihe kingana runaka then ese nukubera iki mwabo mubona kera ko kera habagaho indirimbo yarahitinga n'ubu ngubu turacyazumva hasigaye hari indirimbo zihitinga umunsi umwe namwe mu bitekerezo nk'abantu bakuru mwibaza ikintu cyahindutse ahubwo none yisama muri industry yo kunabivuga neza muri industry hinjiyemo ibintu by'ibitambo muri industry hinjiyemo nyine ibyo bintu by'amarozi ku buryo utabasha kwinjira muri icyo gikundi bamupangira uburyo bwari bwo bwose agomba gupfa ndetse nono ikintu cyerekeranye n'impano kuvuga ngo ushobora kuba ufite impano ngo hari ikintu barusha iruti abagenzi bawe icyo cyo none hurakizira birenze abantu b'impano nibo abantu baratangiye uwitwa ngiye kwa kubitatara umunani nziza mu Rwanda barazizimije uwitwa andi bumuntu ari he Gisa Jori Gisa Kinganzo sinzi ibyo bamuhaye sinzi ibyamuhaye ariko Gisa Kiganza ari mu bahanzi ba disappearinze mbere cyane uri kumva gije bakabyivugira ubwabo niwe rwose barabivuga ariyo na yagiye here kuwundi yewe ariyo niwe uyu babamuri amaturu bajugunya indu amwita nesa wanjye hano baragutabura na mikino bro ibintu bibari bibiri ni ukuvuga ngo ibintu byarenda kuko amafaranga yafite none se niba babona amafaranga yo gushora ku muntu ngo bamugeho ubwo uri kumva badafite amafaranga menshi ahubwo wenda nesare kamvuge gatoya wenda yo social gusanga uyizi bavuze ko ibintu bya giti ngiye sinyamaka na giti ariko wete ko ngiye nzifata cyane nazifataga igihe nazihabwaga cyane ko ngiye ndi mu bantu bafataga ayo mafaranga pe ntabwo ngiye nabihakana ndetse nanafashaga n'abahanzi kuba bayatanga ntabwo nabihakana avuga ngo ayo mafaranga atangwa ariko urumva nka Knowless twarakoranaga navuga niyo Knowless tugiye gusohora indirimbo mama njyewe mwita mama ndanamukunda cyane none nkavuga nti tugiye gusohora indirimbo ariko indirimbo dukeneye bije byuza yumi nka 500 tukareba tukavuga ati wenda kuri Radio 1 turafata abanyamakuru batatu wenda turabohereza aya n'aya TV 1 tujye kuri nyina amaradiyo yose tukavuga tugiye kuyapangira ibihumbi aya nayo navuga ni mama twakoze akazi kacu mbembe ayanjye ku ruhande iyo ni business kurumva niba ushoye ugomba no kunguka tuvugishwe kuri namwe muri abantu b'abagabo muri abantu bakuze niba washoye umuziki ukavuga ati nishyuye producer nishyuye wenda video nishyuye imyenda nambaye nishyuye amatike n'ibiki
ukeneye nuko ibyo bintu byawe wakoze bimenyekana. Rero kugira ngo ibyo bintu bibeho bimenyekane, bibe nyine ibyo wakoze bitandukane n'ibyo abandi bakoze, ibyo byumvikane cyane, nuko ugomba kugira ikintu utanga. Rero niyo mpamvu abaho babake John abapatwa kope abo ba hayu ngubu ndo ndi ugizwe mu nomise bamuyoboke abo ba David bahingana bagomba kumenya ngo ni bande bantu dutraho kugira ngo ibintu byacu bigere kure ahubwo turwanye iby'abandi ari nacyo kintu ngiye kwabwira urwango ruri mu muziki ko twe nzi ko twajyaga twishyurwa kugira ngo amuke twarabikora mukishyurwa nande na timu ya The Ben ntago ndivuga iyo ariyo ariko irahari tukavuga tuti ntanjye ubwanye nkavuga nti ntago ndi butume ariyo ni cyangwa bwiza sorry bwiza n'ari turi kwara mu ino minsi cyangwa se Norris cyangwa se Young Grace bari buzima agira undi mukobwa uzamura gatwe nkavuga nti aba bakobwa banjye batatu ngomba kumekinga shuba ko bazamutse Urban Boyz mubona mu babaze barabiza ubwo bo babwira n'uwagize umwe muzana yabivugira cha twarakuranaga ariko bakababizi ko ndi team Dream Boyz nta kintu bagomba kunzanaho kitari icya Dream Boyz twe twarubatse akantu kacu twaba tuzi Urban Boyz Dream Boyz Urban Boyz yabaga ifite undi musore witwaga ngo ni Viti na numa mutamuzi uwitwa Viti na Zizu Zizu Al Pacino we muramuzi nande barafite abantu batatu bo noneho twebwe twadufite patcope nanjye ariko kwa tuzamura Dream Boyz kugeza iyo cha Dream Boyz muyizi kugeza itandukanye yabaga ari njyewe na Party Copy kugeza ubwo muyoboke mubwira ni bro ko mbona se bimeze gutya wadufatiye bano bahungu tuzatuguhemba ya naze abibabwire cyo gihe yagikora kuri Voice of Africa mu kiganiro cyitwa Tuzafuram cyatangiwe nawe na David Bayingana nyuma kijyamo bakamishi bavamo bajyamo abatwa bamuremba na Epa icyo gihe kwebwe twabwira ati tuzatuguhaya ngaya ariko va kuri bantu batipe bitwa Urban Boyz uze kuri Dream Boyz naze yibeshya bihakane nge mbakora website ya mbere ko nge nubu mpaye umwe website ushaka nge muzikora amakode website mitanyikora nani service aho gukora website mbakora website yabo cyo giye yitwa staffforum.com yo kugitambuka ikiganiro cyabo live ariyo radio ya mbere na Arabia imubona icyo giye kirore info idafite website yatambuka ibiboro byabo live ahubwo njyewe ndayibakorera cyo giye nari narinjiye mu muziki nari maze kwendirimba eshatu rikirika niwe wari producer wanjye official n'umuntu type witwa DJ B na nyakwigenda witwa Frank maze uko izo ndirimbo nkora album Dream Boyz twarakoranye ntuzenya Tuff Gang turakorana icyo gihe najyaga nkinwe ndirimbo zanjye kuri Contact FM na Flash FM ko muzega kuri usinzima mu muzi ni Grand Frere wanjye ariko kwa Vie sinwa mu muzi muzega kuri akwibwana byitwa ngo yarabaje iki ubu ngo asiga kwa kuri Radio 1 no icyo muri iyo myaka za sinuka musimane nize kuba nano nozenya Dadido Maximo twize kujya mu ibori munsi cyaje bari gucyura impunzi zavuga Tanzania zikeneye gufasha cyo gera fiki twa yigaga mu wa gatandatu ngiyewe nibwo nangiye mu wa mbere na Barioni mu bantu bazwi imari yarimo Arioni nangiye mu bantu twiganye rafiki yiga mu gatandatu secondaire ayisoje tujya ku ishuri yigagaho tujya gutangira we agiye gusoza dutangira gutyo nyuma baga kubona manje nari umusazi nakuze pe ndo umusazi ari machine narayigishije abana twiganye bose bababwira ko nigishaga informatique guhera mu wa mbere kujya mu wa kabiri nigishaga informatique mwarimu akavuga ati John ndagiye wigishe abana ndabizi kubona ntabwo baburamo n'ubundi abo twiganye niba barimo bazamura katoki babwire njye narigishaga informatique. Okay Johnny, tuvuye iyo hirya nobre na wabonye icyo nakubwiraga kugira ngo dusubire tuve inyuma kuri giti noneho tuze tuzamuka. Impamvu za giti nakubwiraga rero giti twara ijya yes ndabyumva iyo giti wewe wumva ko yari kwiye nizo ngaruka z'uyu munsi kuko ntabwo umuhanzi wasohoye igihangano urimo kuri kandi kubwira impamvu yari kwiye rero uretse gato wowe amaze no kuvuga ko ari kubwira impamvu yari kwiye uke nta kibazo kandi amaze kwisobanura uvuga ko ari gupromoting ibyo bihangano radio zigomba gukina uretse gato abanyamakuru bagomba guerega niyo turi kureba imva n'imvano y'ikibazo hano byavuye niba radio zakabaye zisupportinga cyangwa abanyamakuru bakabaye basupportinga ibihangano by'abahanzi urimo kunyumva urama amasegonda by'umutarani cyangwa ibyo bitagira ngo ndaje nkubaze ihangane gato
woka utubwiye ko byari ngombwa mwarabifashe nk'umuco ko ibihangano umuhanzi wakoze igihangano kandi inshingano z'umunyamakuru ari ugufasha ibihangano ibihangano abanyamakuru bagomba ku promoting cyangwa kubicurangira abaturage bikaba ngombwa ko uyu muhanzi atanga kugira ngo ibihangano bye bikinwe uretse gato kanze gatoya bivuze ngo ntabwo hacurangagwa ibihangano bifite umwimerere cyangwa bikwiye hacurangagwa ibihangano byishyuriwe reka nkubite akantu gatoya ibyo birahagije ibyo umbwiye abantu bamaze kubyumva reka ngo nabyumbwire ufite indirimbo nziza ntabwo yaburaga kuzamuka mu Rwanda umva bro umuntu aba afite indirimbo nziza yakirangwaga noneho undi muntu reka mwe nk'urugero runamba baza n'ubu ngubu maze kwivuga mu biganiro byinshi bro ninge muntu watangiye ucuranga umuziki Isango Star sinzima muyizi ninge muntu wa mbere acuranze indirimbo ya mbere kuri radio Isango Star ninge muntu wa mbere afashe retire ya Sandini Seja retire y'umuntu witwa ngo Ari Sudi retire y'umuntu witwa Mike Karangwa twari tugikorera hano kuri hano hobe ikorera yakoreraga bahita gute Saint Famille munsi yaho hara joke kuri joke ninge muntu navaga ku ishuri nigaga nkagira saa 12 ariko igihe na karusi ishuri nkaza nkakora ngo nirukamwe bigenze gute ibyo ndi kugira nyine bya giti n'impamvu zigomba kubaho nge naza wenda nkaba nacuranga umuhanzi runaka akaba yampa nk'iyumbi nka 5 bityo gihe byabaga ari menshi ubwo ni nka 25 cyangwa 30 none nkaba afite abarara banjye twirwanaga ba Brudoge ba Dream Boys ba Jay Polly bande ba The Ben twirwana ku buntu naza nkabakira nirukamwe kubera iki kuri yo radio ari nge muntu wafashe abantu bose kugira ngo babone amaretire bazamuke mu kazi nirukamwe kubera gukina indirimbo z'abantu bitwa Tuff Gang nakinye indirimbo yitwa ngo Kanjogera ya Brudoga ari kumwe na Diplomate bro umuntu witwa Mugabo yarambwiye ati ngo umuntu witwa Kanjogera uramuzi wo vuga ngo ngurakira ibi bintu ngo mbwira ngo imosi ngufite ishyangahe ndabwira nti natike mfite amerezi 10,000 barabwira sinzagaruka kuri radio yiwe man ngo nakinye indirimbo za Tuff Gang nigishije muri umuntu witwa Isaac n'ubu aracyakora ku Isango Star nawe umubaje yabikubwira witwaga profe bize gushinza ngo yasambanyije umugore ngo w'umupadiri sinuka ibintu ugize kuba muri icyo gihe ngo oya ngo umugore we ngo yafashe ngo yateze umupadiri ngo arongora umugore bamuha miliyoni 10 kugira ngo badasira hanze izo story abantu barimo imana wayizi uwo profe twarakoranaga nje mbigisha boro itwa BPM mbigisha Vacho DJ ari njyewe muntu wabaga ubizi man rero kuvuga ngo izo giti none se bro tuvugisha ukuri umuntu urakuzura umuntu w'umugabo njyewe Knowless ni umuhanzi yakoze indirimbo yishyuye ahantu hose njyewe John iyo radio ntago inyishyura iyo televiziyo ntago inyishyura batangiye kwishyura ubu ngubu kandi ubu ngubu hari abanyamakuru batishyurwa muzi b'abastari bakora ku mateleviziyo n'amaradiyo ari abastari batishyurwa n'ubu ngubu bakorera kubera kuvuga ngo ndafasha runaka amembe anyishyure birahari akavuga ati kujya mvuye kuri radio cyangwa kuri televiziyo cha nakiyahura cyangwa imena nkakomerera ubuntu barahari mani nimukabona hano mwite ngo nabasitari bakora kuri radio cyangwa televiziyo bose abenshi bakorera ubuntu uretse reka mbwire radio wavuga ngo ubuntu ntabwo buriho radio yitwa Kiss FM irahemba radio yitwa Radio One irahemba RBA irahemba izindi zose ushaka amakuru njye ndabikubwiye ushaka amakuru Hey John yego ndavuga ku abantu n'ubashya benshi na nesa yavuga biri gucika sinzi niba internet yanjye cyangwa ari yawe ariko biri gucika ngendo muri kunyumva Jaboy yes nesa birimo biratikagurika gusa ni ikibazo cyane kumva ariko ubundi kumva mu rusaku noneho ruri guhinda cyane none se abo niba yacanye radiyo ndakurahiye niba hari ibintu biri elegitoronike bikuri iruhande reka mbe mbyutinze
Ego, ndi kukumbu. Ejo ni yari yake. Tengu. Nesha na mute nze ngaho gira wowe kora ni mute ture twumve. Ego nayikoze. Ndi kukumva bya atari. Wavuga noneho nje. No kuvuga ngo rero ibyo bintu birahari kugeza ubu ngubu ntago nta no kuvuga ngo yago yatanagenda ahubwo naho yagiye mumukomeze mumukorera ubuvugizi buhagije kuko naho baramusanga yo kuko bino bintu birimo amafaranga menshi bro babashoye ku buryo utabyumva ibaze nawe abantu bashobora gutanga amafaranga bagatanga amamiliyoni yo kugutegera indege bagatanga amamiliyoni kugira ngo gusa uhitinge ukore nka hiti twe tujye tubona umuntu hano ari gutrendinga kandi hari amafaranga yatanzwe kugira ngo bamutrendingishe bazabone uko bamusubiza inyuma neza rero yago na hari yari byanze bikunze usibye ashobora no kubabwira ko ari hwari atari hwari nge ndabizi kubera ikibazo cyo kuvuga ati nindamuka mvuza ahantu ndi byanyabyo naho barahansanga kuko barapakiye nago wamenya mani bafite imitwe myinshi utakumva uwo niyo Bosco mu mukorera ubuvugizi twebweho twebweho ubanza byarakomeye twafashe n'umwanzu wo kuvuga ati tuzajya tubinyuza mu ndirimba abantu babyumve abantu bumve ko dutabaza sastana nijoro bazagira icyo bakora ariko ibintu bimeze nabi nanubwo ibyo bibazo babavuga nubwo bakomeza kuvuga ngo naze ngo tumusabe imbabazi bamusabe imbabazi bahite bamunangura eh sibyo se mwana bashaka mwana wano wanega bafite ubugome bwinshi kandi ababirimo bafite amafaranga njewe nza abaniga benshi kuri ubu ngubu zino YouTube cyane mubona ntago abaniga bazikoraho ntagari zabo naba diaspora kenshi bafunguye cano araza akabafite ibihumbi bwe 10 bw'idolari akaza mu Rwanda agashukisha abana bo mu Rwanda akavuga atakira ibihumbi 5 akagura kamera agakora ibiki akagura mikrofoni wakisubira muri Amerika yamara gusubira icyo gutegeka kora wakita umuntu wakora iki ariko we abona amafaranga yiwe ajya guhemba miliyoni ye ku kwezi nico kibazo gihari kuri ubu ngubu bro dukeneye bino biboro leta undi bashyizeho umusoro kuri ubundi ku ma YouTube bino biboro bya YouTube akavuga ngo ko nubundi twishyurwa ku mabanki yo mu Rwanda noneho inyangarwanda wa mugani wa yago ijye kuyafatira hanze tumenye kuki iyo nyangarwanda ijye gufatira amafaranga hanze y'igihugu ko nicyo cyo twaza ngo leta ari cyangwa umusoro wo gufata amafaranga ya YouTube ngo tuzatangira kujya tujya kuyafata hanze iyo nyangarwanda itashaka guteza imbere igihugu leta imenye ko kidashaka gufata kuri amafaranga ko dufata kuri amafaranga mani ko YouTube ziri kwiza amafaranga ziri kwinjiza amafaranga ngiye ubwanjye navuye kuri YouTube 2022 icyo gihe nahebwaga byibuze $300 by'idolari ku kwezi byibuza amakeyo nabaga nakubiswe ariko icyo gihe urumva wabwa ngo wenda nkanje beka niyo nakoraga nayo beka iri bakirana nakaje kare ko bekira kata cyane ekwikuza miliyoni ugasanga y'ibihumbi 910 ukibaza 190 190 800 700 hakabaza eco bank amafaranga yose boherejwe kayabona icyarimo ariko ngiye nkavuga nti reka nkwana na bank yo mu Rwanda tu man bambabarire ntago mbateje abantu ariko iyo mpamvu abayetu bose noneho na leta izabibona ko abayetu benshi bakoresha eco bank bagakoresha na equity bank kubera iki ayo mabanki nta kibazo afite mu kwiba abanyarwanda rero leta nikurikirana ivuga ati amafaranga yaje aturutse kuri runaka udafite akazi mu Rwanda yoherejwe na Google aya mafaranga dufite icyacu mukuntu bari kubijya ku nsengero niba mara gutangira gukata aya mafaranga inzangano ziragabanuka muri uno muziki ziragabanuka muri no showbiz ndabizi neza nabo ba bossi babandikisha bamenye ngo mfite YouTube itwa ngo Kigali Hit TV amafaranga yinjiye aturuka hano bamenye ngo ayo mafaranga aza kuko bino bavuga ngo hari ukuntu bivugisha ngo bafunguye YouTube bagashyira amazina atari ayabo ariko se nitubona waje kubikuza kuri banki uyu munsi ku itariki 21 cya 22 ko nibwo YouTube yoweza amafaranga tukabona nibwo wohereje nibwo uje kubikuza ni gute tutamenya se ko ukorana na Google no nitubona wabikuje kabiri gatatu mu mezi atatu urabikuje amafaranga aje yoherejwe na Google
ni gute ribu cyangwa se leta yabura ukuntu imenya ko uyu muntu akorana n'iyi bolo. Leta nishyire imisoro igabanya amafaranga ava muri social media. Nitangiye gukora ibyo bintu kabikurikirana inzangano ziragabanuka, ariko umurezi araza amafaranga yose barayamuhaye afashemo ayo kwishyura abantu bagiye gusebya undi kugira ngo abone contest rano rigiye kumwishyurira. Man umuntu witwa Yago oya Yago Sabe content ze za buri gihe n'uzo abantu baze uziko wajya ngo igihugu cyacu gifite ikibazo ku buryo abantu bari mu bibazo gusa. Nta muntu arajyayo uvuga neza u Rwanda ajya avuga ati nahuye n'ibibazo ibi n'ibi basambanyije ku ngufu imbwa yarandongoye ibi. Nta muntu urajya avuga ngo u Rwanda rwafashije ibi ngibi. Habaye abagore ryago yavuze ati habaye abagore bakora barindanga abagabo barabakubise nyine hari abanyarwanda dutanga ingo zose zo mu Rwanda. Hari abanyarwanda batanga content amahirwe Godfather umfashe sindi kugusaba ngo wenda cyangwa utegeke umfashe. Ndabizi ko ajye mugakundika ba Brian na ba Jihad na bashuti banje ndarabakunda ariko akugakundika wagiye mbere kwa gaciro ubanze utekeze n'ibindi uvuga abantu bantu kuko batatu kwiza cy'u Rwanda bari kutwereka bagiye ibintu bigenda nabi gusa ke John uranye bari kumvikana na yego bro ndi kukumva Rikukumva gatfada reka nkubwire magambo mu kanwa urimo kunyumva kiriya kibazo ugera ujye kuri ikiganiro yago yakoze Godfather wisanze muri ibintu utazi iyo biva n'iyo bishya ni kandi ibyo ndi kubwira nyine wisanzemo tega amatwi nakoze ibyo biriya bintu by'ubuvugizi nakoraga nakoze ubuvugizi nk'ibisanzwe kuko nsanzwe mbikorera nabukoreraga abandi urimo kunyumva umukobwa yanjye aprochinza anyereka ibibazo n'ibyatewe na Yago urukumva kuki atangiye kuri police urese ka keceka nta mujye ngure n'obre nta mujye ntaribyo n'ose abandi bose uwo ko atekereza gas press nakoraga z'ubwo buvugizi nabikoraga kuba kutababwiraga none nabikora kuyaka ariyo mpamvu nabihagaritse nabihagaritse n'amara kuri special mara byumvishe kuko hari mu makosa menshi no gukomeza gushima y'abantu kandi umuntu yakoze ibyo ariko Ke John nyumva yego umvikana ikintu kimwe no making it clear there is nobody ushobora kunzana umwana no kuvuga ngo agiye kunkora inde nkorana n'agakundi kiki ngiye mu dukundi so twumvikana ikintu kimwe rero ntabwo niri na rimwe tubona kujya mu gakundi k'umuntu ntibishoboka nakoze ubuvugizi bw'uriya mukobwa nkuko nari nsanzwe mbikorera abandi urimo kunyumva ariko ikitakwica kirakwigisha urimo kunyumva none ikintu nkushimira mani kuri show ya Yago ubwanjye ziko no kuya platine nabwiye platine ni tuvugane na Godfather tubone ko yatubonera amafaranga kuko nabonye ubuvugizi wakoreye Yago habonetse miliyoni enye na magana gutyo ukuntu none njye ubwanjye gutegura show ya platine ndavugane reka nkuvuge platine abwira ati John kubera yari afite bya bibazo byiwe bya famiye arabwira ati oya ibyo bintu tubireke bari abantu aho kugira ngo bajye kunsenya reka dufate ayo tubonye dutwara ayo ngayo tukira aho ngaho rero ndabigushimira ko wajya gukora ubuvugizi bwiza kandi bikagira abantu bafasha ariko waretse bakagushimira ubundi wowe uri mu biki oya umva nkubwire Godfather n'ubundi baretse gato nkubwire hari abantu n'ubundi bakunenga icyo ni icyambere nturi bubahagarike n'ugushimira agushimira ntabwo uri umuntu mubi ntabwo ibintu byose wakoze ari bibi cya oya ntabwo yakoze ibintu bibi pe ibyo akoze byinshi ni byiza ntuzajya uhura n'ugushima azajya gushima ntihaze ukune kandi njye ndi kumushima nagushima rero reka bagushimire nagahambirwe umva nkubwire Nobrena iyo nkoze space nakoze ibyo byiza I end that space mvuze ngo let me thank me njye ndishimira kuko njye wishimira yumviye ku mutima mo gahamba mwe mfata umwanya nkishimira iyo biri ku ndenga abantu bagushimira wewe byo kuba wishimira ni kureba Oya, reka twumvikane ikintu niba umuntu aje akagushimira take it nagaru kugira niba umuntu agushimiye bifate nka compliment wiza guhangana hano ngo baragushimiye ngo bayi kibuga bakubwire rero ni ke John sibyo yego bro urabizi you are my G sibyo turavugana have my number turavugana sibyo bro ibi bintu byo gukora ubuvugizi reka misubire mahanga hano Brenna sibyo urabona kano kagaza nashyize hano ukabona reba urabona navanyo Godfather reka mbivugire mahanga nanye nabibonye abandi bamazina bya byancanze ariko numva urabona kano kagaza hano Brenna aka kagaza ahanga hano kuvuga ngo nafashe ibyo nakoze byose
urabihanagura ibyo nakoze byose urimo kunyumva no Brenna byagaragayemo ko harimo amakosa yewe n'ubuvugizi nakoraga bwakomeretsaga abantu benshi urimo kunyumva so twumvikane nta nyungu nta muntu n'umwe wampaye igiceri cy'ishimwe muvugire urimo kunyumva ariko ibyo byaje kuvamo nibira wabonye so the thing is nabikoranye umutima mwiza bivamo ibibazo cyangwa bikorwa nabi mumbabarije ntago nzabisubira ukundi abanyarwanda n'agarabana babibazi gutanga imbabazi uburetse gato so avuga nti ntabwo ari njyewe nyine ukora ibi bintu anybody else can do it akabikora ashaka ko umuntu ukora volontaire y'ibyo bintu abikore kuko nobody paid me uretse umudamu umwe umudamu umwe ntatekereza ko even now umudamu umwe warafite ibibazo by'ubutaka so tugende gakera no Brenna ntabwo mvuze ko yanyishyuye mutu byumva nabi she didn't pay me tabazi dore so icyo mvuga ni kimwe n'iki ngiki rero nuko ibi bintu witwa ngo uri gukora ngo byiza uri gufa birangira bro ishusho yawe igiye ikarangira yose twumvikane gato ihangane ndangiza kano kantu n'abantu mwe rero no Brenna muri iki kibazo nkuko navuze ko ntazongera kukivugaho kejo nuhura n'urusaku nuje kuba ahantu hamwe so kuva iki kibazo cyabaho nkuko mwabibonye ejo hakorewemo amakosa menshi muri ibi bintu tuze kubigarukaho uzi no kubigarukaho no Brenna ibintu by'ubuvugizi hagiye hakorerwamo amakosa menshi urukumva n'abo bantu tuze gusubira inyuma tuze kubireba n'abo bantu bavuga ngo bakora ubuvugizi n'ubwo buvugizi bukorwa umuntu avuga ko ari gukora ubuvugizi abagiye kureba se wa The Ben bakamusindisha ikiganiro bagikoze babo ko bari gukora ubuvugizi bari gukorera ubuvugizi umusaza umuhungu we yataye barabeshye babikoze ku bw'inda zabo nini ndashaka kumva iyi shusho ndashaka kumva iki kintu so kugeza aya masaha irondo ryivanze n'ibisambo urukumva ujya gusenya agenda mu ishusho yo gukora ubuvugizi ariyo mpamvu ejo nafashe ririya koti nkaryiyambura nari nambaye rya Godfather ugashyiraho kano kagabo so the thing is tukwita gute no ndacyara hanga handi muri ntuza apre in semaine zagaruka amazina yanjye nibindi urukumva it's my brother no sekondo hanga ntimwana mwamagara Godfather so after this week yo kwinfominga abantu muri ibyo byabaye hagizemo cyangwa ntigeze ngambirira urimo kunyumva I choose I will be back ndundi muntu ariko kira kintu cy'ubuvugizi kiguha abanzi benshi kiba gutandukanye na wa muntu ubwiyambika ubwo buvugizi agiye gukora kandi agiye ku yindi mission ariyo mpamvu ubona nani Kalisa hano no Brenna ashobora kuzana akavuga ko Godfather nisanze mu gakundi k'abandi bantwarana nabo urimo kunyumva amabandi no ntabwo ndi bwita abantu amabandi akangiriranya nako cyangwa nabo bantu ekutmo nanjye bazamfata noneho babangire abantu bagiye bakoresha interview papa wa The Ben na urumva atari amabandi atanabizi uretse gato so kugenda rero ku buryo ariko abantu kemera ko ari n'amabandi ubundi ibyo birembe ntabwo aya masaha ushobora kumenya ngo ninde uri gukora ubuvugizi bwa nyabwo ninde uri kubikora mu nyungu ze bwite sinzi turi kubyumvikana nta buvugizi turi gukora hano twebwe hano turimo turaganira ibibazo bitari ariyo mpamvu ngeze aya masaha nahisemo ndavuga nti ok niba mu byo nakoze aya masaha nga muri platform hari abantu baje bakavuga ati no dewo wabikozemo wasevingaga umuntu umwe ugasenya undi mwakoreshaga ubukana cyangwa ukabikora nabi datuwe navuze ok so nabikoraga voluntary reka uyu mwambaro mbe mwiyambuye ngende nkumanika ahantu